Ikindi, muvandimwe Mako, nibyo nyine by'abantu bakuru. Rwose uyu muntu wakoze ibikorwa bikomeye, twagira Faustin, twagira Faustin Twagiramungu. Ariko mperutse kumva yagiranye ikiganiro kuri bya biradiyo bikomeye, avuga ngo ni ngo Kaga, ngo ni igihangange, ni igihangange. Ese ko naherutse yandika ibaruwa asaba ko yagaragara, baramweretse, yaragaragaye, ko nyuma yaho nta kintu twigeze twumva cy'uko bamuhaye igisubizo? Ese nyuma yo kutamuha igisubizo yakoze iki? Yakoze iki nk'umuntu mukuru wari wabajije ibibazo, wari wakoze iriya nyandiko ikomeye? Yakoze iki? Ahubwo aracyakomeje kuvuga ngo Kaga arakomeye, Kaga, Kaga, Kaga. Ayo abakoze ibintu bikomeye rwose, ndetse n'ubu bagerageza gukora ibintu bikomeye, ariko bareke gukora amagetengete, umugani wa muririmbyi, bareke gukora fotokopi y'aya madayimoni. Uriya ni umuntu ukomeye cyane. Iyo baruwa urabizi, ntabwo mbigusobanurira, ugukurikirana urabizi. Narayumvishe, narayibonye, abaza ngo ari he, bimeze bite, bimeze bite? Yashubijwe iki? Atigeze atubwira icyo yashubijwe. Icyo yashubijwe ni ukujya kuri izo radiyo zikomeye akavuga ngo arakomeye, ngo urumva, ngo ibiki, ari he, kwande, hehe? Ese bundi uretse ku ndamuzi ko yasize nimero ze hari, kuki nkawe nimba ari umuntu ushaka, kuki atafashe umwanya byabura ko wenda ahamagare damu yamubwiye ati: "Nguyu n'uyu, sobanurira, mpa amakuru afatika afite fate, njyewe nguyu n'uyu, kandi nanjye mparanira ineza y'Abanyarwanda"? Icyo yaragikoze? None se nyuma yo kutagikora byabura ntiyumvishe n'ubutumwa bwe? Wahaye biragoye, muvandimwe Mako. Twe biraducanga nk'abantu bari muri gereza ya gereza nyine, biraducanga ku myaka yanjye mitoya no ku bwenge bwanjye bukeya cyane, bukeya cyane cyane. Biraducanga, biratuyobera ibi bintu abandi bantu bakuru baba barimo, biraducanga, muvandimwe Mako. Ntabwo ari wowe gusa, natwe biraducanga. Urakoze. Mwaramutse neza, mwiriwe neza, muvandimwe Mako. Ndabizi mwebwe mugeze nimugoroba cyangwa se nijoro. Ni wa muvandimwe nk'ibisanzwe. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo kubita imfubyi bibwiriza kurira. Nanjye njya nibaza abo bantu bakuru muri kumwe iyo ngiyo z'amahanga, bakubita bacira bahuhaho, bakubita bahuhaho, ukibaza ukavuga ngo aba bantu mu buryo bwabo, wa mugani mukuru kwabo, baratuganisha, ugasanga aho batuganisha ni mu rwabayanga. Ese wa mugani, ugasanga abantu batoya, kuko aribo bavugisha ukuri, bavuga ikibazo babona kandi bafitiye fate mu buryo bugaragara, ugasanga nibo barimo bagendaho. Muvandimwe Mako, aba bantu bakuru ntawe ubateye amabuye, ariko ibintu badukorera ntabwo ari byiza. Muvandimwe Mako, njya nibaza akavuga ngo njyewe ku myaka yanjye ndeba ikibazo, nkanariza, nkashishoza, nkakora ubushakashatsi, ndi muri gereza, gereza uvuga, nkabona ukuri. Ariko ukambwira ngo umuntu uri za mahanga, ufite amamiliyari n'amamiliyari, ufite ibyo kurya, ufite umutekano uhagije, ufite buri kintu cyose, ugasanga nta kintu yitayeho, ntacyo ashaka kuvuga. Ariko ku ruhande rumwe njye mvuga ko baba barakize, barabuze amazu yo za Amerika iruhande rwawe, cyangwa se n'ibiki n'ibiki byose, aho batuye hose bakaruma bahuhaho. Ariko bakabwiye nimba batajya ku rugamba, bagakwiye gufasha abari ku rugamba, abana bato bari ku rugamba, kandi baviza ikintu babona. Ese wa mugani, muvandimwe Mako, nimba ubwo busesenguzi bwabo badusesengurira ngo Kaga, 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 nimba batatubeshya, bazajyeho badusesengurire, batubwire ngo yarwaye imbasa ryari, byagenze bite, bamupfuka, bamupfukura byagenze bite, ko hari igihe tumubona apfutse, tukamubona yapfukuye, tukamubona rurambuye, tukamubona rwakonje, bigenda bite, byagenze bite? Umugani wawe badusobanurira, abo basesenguzi, abo bantu bakuru batubeshya ngo bari muri politiki. Politiki, umugani wa wundi wa muririmbyi waririmbye ngo ni amangetengete, ko mba mbona nawe yaba ari amangetengete. Muvandimwe Mako, ngaho nibadusesengurire, batubwire igihe yarwariye imbasa, batubwire igihe uko byagenze kose. Ariko ntibabivuga, ntibabivuga. Aba birirwa bavuga ngo Kaga, Kaga yakoze, yavuze, yagize, yagize, yagize ate. Ndamange yarahagurutse aravuga ngo turambiwe, turambiwe kuyoborwa n'umurambo. Umuntu muzima yaratuyoboye, ariko turambiwe kuyoborwa n'umurambo. Muri rusange ngaho ntibivuge ku butaka bw'u Rwanda, batanga na nimero ziwe, hanyuma ibindi baba batubeshabeshya, badutekinika, baruma bahuraho n'ibiki? Ntawe bateye amabuye, ariko ntibatuze, tuzi ukuri. Twe tuba tureba ukuri, turakuzi. Ubu se yarinze avuga ngo wowe generali, shyira ibyo bintu hanze? Urumva Ndamange injiji, Ndamange yari abuze iki? Ndamange yari afite byose, ariko aravuga ngo ntabwo nareka ubwoko bw'Imana, ntabwo nagurisha ubwoko bw'Imana, ntabwo nagurisha ubwoko bw'Abanyarwanda, ntabwo nagurisha Abanyarwanda bagenzi banjye. Yari arambiwe, yari ageze aho agomba gukora icyo agomba gukora. Ariko uwo mwiganye Bamporiki hajyayo, wavuze mu kiganiro nakurikiranye mu buryo haje, wavuze ko bavuganye nawe arimo ajyayo, amubaza ati: "Reka reka, ibyo ntawe ubivuga." Mu by'ukuri, ukuri baba bashaka ni ukuhe? Abo batubeshya, abo bakuru rwose bitewe politike yabo ni nk'abo ari amangetengete. Muvandimwe Mako, nibafasha abatoya bundi bato, bareke ibindi byabo. Murakoze, Imana y'amahoro ikomeze gukomeza kandi muzigo umugisha. Murakoze.